kubashimira kandi tubaha ikaze kuri Mukire TV. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu bine utaruzi ko telefone yawe yabasha gukora. Telefone yawe ya smartphone burya hari ibintu byinshi yabasha gukora utaruzi. Ari nabyo tugiye kurebera hamwe, aho tugiye kureba ibintu bine by'ingenzi utaruzi ko telefone yawe yakora. Numara kubireba iyi ni video y'igice cya mbere. Andike muri comment utubwire ko twakora ku gice cya kabiri nacyo kiri hafi turi kugitegura. Tugwaye ikaze. Kuva telefone yavumburwa mu myaka y'igihumbi 1800 yakunze gufatwa nk'igikoresho cyagenewe koroshya itumanaho hagati y'abantu bategeranye. Ariko hari n'ibindi byinshi yakora utabanje kujya kubikoresha ahandi. Telefone ikora byinshi uretse guhamagara no kwitaba. Kuva kuri telefone za mbere zakoreshaga insinga kugira ngo zohereze amajwi zizwi nka fix, ukagera kuri telefone zifashisha iminara kandi umuntu ashobora kugendana izi zizwi nka mobile phone. Zose zifatwa ahanini nk'ibikoresho by'itumanaho cyane cyane inyuze mu majwi no kohereza ubutumwa. Guhera mu ntangiriro z'ikinyejana cya 2021, telefone yavuye kuba ari igikoresho cyo kuganiriraho mu buryo bw'amajwi n'ubutumwa bwanditse SMS, ahubwo itangira kwifashishwa mu gufata no kohereza amashusho, kujya kuri internet kohererezanya ubutumwa bwihuse, kumenya amakuru ku mbuga nkoranyambaga n'ibindi. Kubera ubushobozi bushyirwa mu ikoranabuhanga rya telefone bugenda bwongerwamo umunsi ku wundi, ibintu byinshi kuri telefone ubu ushobora kubikoresha, kandi mbere bitarasabaga kuba wabikoresha telefone. Ni ikoranabuhanga rigenda ryongerwa mu matelefone umunsi ku wundi. Mu bintu bine twavuze rero tugiye guheraho telefone yawe ishobora gukora utaruzi, icya mbere ni uko telefone yawe ishobora kwifashishwa mu gupima umutima ukamenya imikorere yawo umutima w'umuntu. Ese waruzi ko telefone ishobora kugufasha gupima imikorere y'umutima wawe? Ni ikintu cya mbere utaruzi ko telefone yawe yabasha gukora. Ahangaha wifashisha application yita Instant Heart Rate na Cardio. Ni application ebyiri, Instant Heart Rate na Cardio. Application z'ubwoko bubiri umuntu ashobora gushyira muri telefone ye maze akabasha gupima umutima. Icyo ukora ni ugushyira izi application muri telefone yawe, hanyuma ugashyira urutoki rwawe imbere ya kamera ya telefone, maze izo app zigapima uburyo ibara ry'uruhu rihinduka bitewe n'uburyo amaraso arimo gutembera mu mubiri wawe. Nyuma y'igihe gito zishobora kukubwira uburyo umutima wawe utera. Ikintu cya kabiri utaruzi ko telefone yawe yabasha gukora. Ese waruzi ko telefone yawe ishobora gusoma barcode? Telefone yawe burya ishobora gusoma barcode. Barcode ni uburyo bwo kubika amakuru hifashishijwe imirongo y'umukara ifite umubyimba utandukanye, ndetse n'intera hagati y'iyo mirongo ikaba itandukanye. Ubwo buryo bwavumbuwe mu myaka y'igihumbi 1951, bukaba bukoreshwa cyane cyane mu maduka akomeye supermarket, kugira ngo umuntu abashe kubona uburyo yishyura ndetse n'amakuru yerekeye ibicuruzwa agiye kugura. Zishashi barcode zifashishwa mu kumenya neza ibikoresho ziriho ndetse n'igihe cyaguriwe n'andi makuru menshi akerekeye. Kwa muganga zifashishwa mu kubika amakuru yerekeye umurwayi. Mu iposta zigakoreshwa mu kumenya aho ibaruwa cyangwa se umuzigo runaka ugeze mu rugendo. Kugira ngo telefone ibashe gusoma barcode bisaba ko washyira app zifite ubushobozi bwo kuzisoma muri telefone yawe. Urugero harimo application yitwa QR and barcode scanner. Iyi ni application yagufasha gukora izi bintu byose byo gusoma barcode, kuko ushobora kuyifashisha ugura ibicuruzwa ndetse no kumenya amakuru yerekeye ikintu ushaka kugura nko muri supermarket cyangwa se andi maguriro akomeye. Ikintu cya gatatu utaruzi ko telefone yawe yabasha gukora, ese waruzi ko telefone yawe ishobora gufata za negative? Negative igakuramo amafoto. Ku bantu bakera cyangwa se bafite imyaka y'ubukure ihagije barabizi neza ko mbere iyo bajyaga kwifashisha ifoto cyangwa se umufotografe agiye kugufotora, byasabaga ko afotora amafoto akajya kuyahanaguza muri studio agakuramo udufoto tuzwi nka negative tw'umukara. Utu dufoto rero telefone yawe ishobora kudukomvata ikatugira ifoto igaragara. Kuri ubu biroroshye cyane gufata telefone yawe ugafotora ifoto wayisangiza inshuti zawe
mu gihe kitageze no ku munota ariko kera siko byari bimeze iyo gafotozi yafataga ifoto byasabaga ko abanza kuyijyana kuri studio photo bakayihanagura ubundi nyuma y'iminsi mike cyangwa se amezi menshi akaba ariko ikugeraho ukabona ifoto yawe zimwe muri kamera zo muri telefone zigira negative effect zituma ubasha kuba wafata negative ubundi gukuramo ifoto igaragara neza cyane ya kamera ubwo telefone ibasha kubikora ahabi gusaba gukiramo application yitwa Helmut Film Scanner. Helmut Film Scanner ni application igufasha kuba wahindura utudufoto twa negative mo ifoto igaragara neza ya kamera. Umwanya wa kane w'ikintu utaruzi ko telefone yawe yabasha gukora. Ese waruzi ko telefone yawe ishobora kumenya umukono ibintu ndetse na restora. Telefone yawe burya ishobora kumenya umukono w'ahantu urimo mu muhanda cyangwa se ikamenya restora. Kugira ngo kamera ya telefone yawe ibashe kumenya ibintu biri imbere yayo bisaba gushyiramo application zitandukanye bitewe n'ubwoko bwa telefone ufite. Amazon's Flow ni app igufasha kumenya ibikoresho runaka niba ugeze ahantu utaruzi igabasha guhita ikubwira izina ryaho hantu. Kugira ngo kamera ya telefone yawe ibashe kumenya ibintu biri imbere yawe bisaba ko ushyiramo application zitandukanye nk'uko twatumaze kubivuga hari application yitwa Amazon's Flow. App igufasha kumenya ibikoresho runaka ndetse ikabasha kuba yakumenya n'ahantu ugeze bwa mbere. App yitwa Google Lens nayo ushobora kuyifashisha mu kumenya no gusobanukirwa ururimi rw'amahanga utaruzi. Urugero ubonye urupapuro rwanditse ahantu utari kumenya ururimi rwanditsemo ushobora gukoresha iyi application yitwa Google Lens ukabasha kumenya ibisobanuro byanditse kuri urwo rupapuro ndetse ukamenya amagambo y'ibyanditseho. Turagushimiye cyane. Iki ni igice cya mbere aho twakoze n'ikindi gice cya kabiri ushobora kureba muri description y'iyi video ukabasha kumenya ibindi bintu bine utaruzi ko telefone yawe yabasha gukora. Nk'uko twabibabwiye rero mu bintu bine utaruzi ko telefone yawe yabasha gukora, icya mbere ni uko ushobora kwifashisha telefone yawe ugapima imikorere y'umutima yawe. Aha bigusaba gushyiramo application yitwa Instant Heart Rate na Cardio. Izi ni application z'ubwoko bubiri ubasha gukoresha muri telefone yawe ukabasha kumenya imikorere y'umutima wawe. Umwanya wa kabiri twakuye kuri telefone yawe ishobora gusoma barcode. Barcode ni kode gufasha kumenya amakuru yerekeye igicuruzwa zikunze gukoreshwa nko mu maguriro akomeye cyane ama supermarket. Umwanya wa gatatu twakubwiye ko burya telefone yawe ishobora kwifashishwa mu guhindura za negative mu amafoto agaragara neza cyane. Ibi byari bizwi mu makamera ya kera cyane no ku bafotografe ba kera ariko ubu ngubu utudufoto twa negative ushobora kwifashisha kamera ya telefone yawe ikabasha kudukuramo amafoto agaragara neza ya kamera. Mwanya wa kane twabwiye ko telefone yawe burya ishobora kwifashishwa mu kukwereka umukono ahantu ugeze ndetse na restora ndetse ukabasha kumenya n'amakuru menshi cyane yerekeye ibyerekezo uri kwerekezamo. Aha ngaha twakubwiye ko ushobora kwifashisha application yitwa Amazon Flow ukabasha kumenya ibyo byose ndetse ukaba ushobora kwifashisha n'indi application yitwa Google Lens nayo ikagufasha kumenya ibisobanuro by'amagambo yanditse ahantu mu rurimi utumva. Turagushimiye cyane wowe abanye natwe aha ngaha kuri Mukire TV ngiye kugeza ikiganiro nitwa Mr. Sam. Niba utarakanda subscribe kanda subscribe amakuru nk'aya ngaya nakuye kuyacikwa ndetse urebe n'indi video twakoze igice cya kabiri cy'ibindi bintu bine utaruzi ko telefone yawe yabasha gukora.